agize umugisha wo kubaka urugo ariko rumara igihe gitoya. Rumara igihe gitoya. Urugo rwari rwamaze igihe kingana iki Pascal? Mbaze igihe rwamaze na nyarwo unagita nk'umunsi umwe. Urugo rwari rwamaze umunsi umwe. Umunsi umwe ku wa mbere. Nibwo twatangiye gushwana. Wakoze ubukwe uyu munsi ariko wa gatandatu hacamo ku cyumweru kuwa mbere ushwana n'umugeni. None ibintu byaje kugeraho bimbera nk'aho bikabije natashye inshuro eshatu. Inshuro ya mbere ndatansanga bararyamanye mu buriri bwanjye. Apana kwicarana mu buriri. Mu buriri bwawe baryamanye mu byo kuryamana bya Kinyarwanda cyangwa se mu bindi bivugo byo gusambana. Mbibonesha amaso. Umugore wawe. Umugore wanjye. Aho ngaho muri izo nzu. Na mwarimu we. Rusengero. Wo mu rusengero twese aratuyobora. Noneho kuntuka nkabona ko afite intego yo kugira ngo mbe nagira umujinya ukozeho nk'urushyi cyangwa se ngira ikindi kintu gikomeye nakora kimubere imbarutso yuko yenda na yagaragaza ububi bwanjye. Namubwiye se ibintu ni ibiki. Hari kimwe nigeze mpagera nsanga yicaranye mu ntebe n'undi muntu w'umugabo w'ahandi nanone w'ahandi bicaranye mu ntebe barimo barasomana bisanzwe ninjiye barakomeza baricaranira mu ntebe nka saa sita z'ijoro kuko birandetse mu ikayi saa sita na 40 n'ingahe gutyo arabyuka agenda ashinze amano reka nkoreshe gutyo agendesha kutuna gahoro gahoro azi ko nsinziriye na Robedo niwe aragenda ajya muri nari muvuze izina wa muhungu kandi sinifuza kugira umvuga izina aragenda ajya mu nzu ya wa muhungu amaze kugeramo ubwo numva yasohotse mu cyumba nanjye mpita nkuraho akarido kugira ngo ntaza gukuraho rido bakabona ko ndi kubarunguruka nkuraho akarido ndeba hanze arasohoka yinjira muri wa muryango waho ndi umuturanyi aho twimukiye ha kabiri w'umupangayi n'ubundi yinjimo barakinga haciyemo nk'iminota nka 40 mpamagara abayobozi nyine bo mu itorero ni ukuvuga ntiwasinziraga ntago nasinziraga umugore wawe akaba agiye ewe data we Yes, rengo tuzuka nkwifurize ibihe byiza uko iki CBTV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri hatandukanye ku isi mu bihugu binyuranye murimo nizere yuko buri muntu ameze neza ariko nubwo bimeze gutyo ntekereza yuko hari umuntu cyangwa hari abantu biba bitameze neza bitewe n'ibihe uyu munsi biba bimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi umuntu abaryohewe ejo bigahinduka umunsi biba ari bibi kabisa warihebye utazi ukuntu bizagenda ejo nyagasana akabihindura akabigira byiza hejuru ya byose tujye dusenga ibyo ducamo byose ibyiza n'ibibi dukwiye kuyishimira ikindi kandi umuntu akirinda gucika intege hari ibyo wagezeho kubera Imana nibishaka bibe bike ariko ni ukuberayo ntabwo ari ukubera umuntu uyu munsi nakiriye uyu mugabo mbere ko mwakira ndashaka kubanza kubwira abantu bari muri diaspora by'umwihariko hanze ya Afurika ko kuri YouTube channel yitwa Zacu Entertainment hari filime zuzuye kandi zigezweho zikunzwe hano mu Rwanda ama series za Seburikoko, City Made n'izindi zikunzwe cyashya mutigeze mubona urazihasanga kuba ari hanze ya Afurika hanyuma kuba ari muri Afurika mu Rwanda by'umwihariko ujya kuri Canal Plus kuri channel ya 38 Zacu TV ni uburyohe gusa nakiriye uyu muvandimwe mubona kuri kamera yesa ahimbazwe cyane niwe tugiye kuganira nawe uyu munsi nagiye nakira abantu batandukanye imibare minini ni abadamu imibare mito ni abagabo ubuke bw'abagabo nagiye nakira bavuga ukuntu bakomerekeye mu rushako usanga imibare ari mutoya ku buryo wenda mwebwe mudukurikira umunsi ku munsi mutekereza yuko wenda twakira abagore gusa buriya abagabo ntabwo dukunda kuvuga ntabwo biturambukira cyane kuvuga nk'uko ku bagore byoroha ni abantu bagira amarangamutima byoroshye no kuba bayagaragaza ariko ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda yego uyu munsi rero twakiriye uyu muvandimwe ni n'umukristu cyangwa umukristo bitewe n'aho usengera ndashaka ko tubanza isengesho mbere y'uko twumva uko byamugendekeye biraza kuba inkomezi kuri benshi uko byamugendekeye biraza kuba isomo kuri benshi hanyuma tuze gusoza dufata umwanzuro cyangwa se dukuramo isomo ryafasha ingo kwiyubaka reka dufasha dusengere Mana turagushimye turaguhimbaje dushimye izina ryawe ryiza warakoze waraturinze urinda ubugingo bwacu ndetse n'imibiri tugeze muri uyu mwaka 2023
tugihumeye ku mwuka w'abazima izina ryawe nirishimwe cyane tushimiye ineza yawe dusengeye abatureba n'abazatwumva iki kiganiro kizaba ikiganiro cyubaka imitima ya benshi kandi kituvana ahantu kikatugeza n'ahandi kandi kiduhumurize kidukomeze kidushoboze kwihangana turagushimiye bane natwe muri byose tugire neza mu izina rya Yesu amen reka bibwire mu buryo burambuye urakoze ku isengesho bibwire ubundi twinjire mu kiganiro murakoze cyane nitwa shimiye imana Pascal ndavuga ko ndi umugabo ko nubwo byo tugiye kuganiraho bisa nkaho birimo umugabo ufite umwana umwe nakavuze ko mfite n'umugore ariko ubu ntawe mfite ntawe mfite kubera yuko se yapfuye ntabwo yapfuye ni impamvu z'isi uko nabyita ni impamvu z'ingorane umuntu agenda ahura nazo mu buzima busanzwe zishobora kuba zarangwiriye cyangwa se zaguriye n'abandi bashobora kuba batureba cyangwa se batwumva twarabanye ariko ntitwagumana ku mpamvu zitandukanye tugiye kuvugaho yego tugiye kuvugaho nagize umugisha ndikambyita umugisha ariko biza kubamo n'ikigeragezo n'ibyago nagize umugisha wo kubaka urugo ariko rumara igihe gitoya urugo rwa rwamaze igihe kingana n'iki Pascal mbaze igihe rwamaze nyarwo unagita nk'umunsi umwe urugo rwa rwamaze umunsi umwe nabyita nk'umunsi umwe reka mbibumvishe neza Pascal akimpamagara wampamagaye ashiyemo igihe warampamagaye umbwira ibintu wifuza ko tuganira nkubaza ngo ucarenjinga kubera ariko numvaga ntabyumva warambwira ngo byagenze uku nkumva ntabwo mbyumva warambwira turi ko ni realite mfite impapuro twanakoze divorce ejo bundi hari inyandiko zo muri leta mu buyobozi bw'ibanze barabizi byaranditswe bakemuye impaka biranga kugeza ubwo twatandukanye mu by'ukuri inkuru yawe numvise indemereye niyo mpamvu ntabyumvaga hanyuma kuba dukurikiye mugiye kumva ukuntu uyu mugabo byamugendekeye mu rushako rwe ababwije ukuri ko iyo yibutse neza igihe urugo rwe rwamaze avuga ko rwamaze umunsi umwe gusa ariko indi minsi ubwo bivuze ngo nabwo rwari ruhari rudahari agiye kudusobanurira rero muze kumutiza amatwi muze kumukurikira ikindi muzamuha ibitekerezo munamuha inama kuko buriya iyo umuntu ahuye n'ikibazo haba ingaruka nyuma y'ikibazo niyo umuntu agize depression hari icyo bita ingaruka zibaho nyuma y'uko depression ibayeho ubwayo rero tuze kumushyigikira tumuha ibitekerezo ikindi kandi tumukomeze ntituzabe ibindi bikomere ahubwo tuzabe ibisubizo kuri we kubera yuko hari igihe umuntu akomereka yaza kuvuga igikomere yagize hakaza undi muntu ugikandamo biba ari bibi cyane Pascal reka twumve ubuhamya bwawe uko byakugendekeye murakoze cyane impamvu cyane cyane nyirizina yatumye numva twabiganiraho urumva nubatse 2015 2015 impamvu navuze ngo urugo rusa nk'aho rwamaze umunsi umwe nashyingiye kuwa gatandatu kuwa mbere nibwo twatangiye gushwana wakoze ubukwe uyu munsi ariko wa gatandatu hacamo ku cyumweru ku wa mbere ushwana n'umugeni dushwana dute dushwana tudatonganye tudapfuye ibyo kurya tudapfuye ibindi tugira abashyitsi bari barimo pare barimo n'abandi bari bamuherekeje noneho kubera ubuzima narabayemo nabaye mu buzima bugoye cyane ntari buze kwinjiramo cyane ubwo hirya y'ibyo ushaka kuvuga niba mushaka gutinda ku by'urugo cyane ni igikomere kimba ku mutima kuko ntangiye amarira atangiye kugabanuka ubu ngubu hamwe no gusenga naricaraga nka naryama nakibuka umwana wanjye nkumva amarira araje so rero ku wa mbere abaza kudusura barimo na pare aje kudusura mwiyegamizaho bimwe by'ubutesi ariko uhereye ahantu nari bwemere kuko habayeho gukundana habaye igihe cyo gutegura ubukwe kandi wabimbwiyeho numva byagenze gute ubundi kugira ngo ushinge urugo mpereye hirya mu buzima busanzwe ndi umukozi w'imana nagiye kubwiriza ahantu bisanzwe ndabwiriza ndigendera hanyuma kwa kundi abantu bashobora kubwiriza abantu bafashwa birashoboka bagatwara nimero abantu batwara nimero barimo n'abanyeshuri biganaga n'umugore nyuma baza kumpamagara muri kaminuza bayigagamo barambwira ngo nzaze mbasengere ndaza turasengana tumaze gusenga ndagenda nyuma haza gucamo igihe gitoya
umuntu umwe arampamagara muri babandi twasenganye. Amamagaye arambwira ati nitwa gutya na gutya sha kuvuga amazina ye cyane ubwo ni mudamu wanje n'ubundi arampamagara arambwira ati nashaka ko dusengana. Ese dusengane gute? Ati ndashaka ko unsengera mfite ibizamini n'ibindi. Bo namubwira ati nta kibazo. Ndagenda turasengana n'abandi bantu nka babiri ndataha. Ntashye nyuma yaje kugeraho arampamagara arambwira ngo yarose inzozi. Yabonye inzozi ngo abona njya gufata irembo wabo n'ibindi gutyo. Ndamubwira ati ngiye simbizi tuzakomeza kubisengera kuko situation nari ndimo icyo gihe ntabwo yanyemerera kuba nashaka. Hari igihe umuntu abakorera Imana ariko abayeho nabi. Ariko nkumva ko icyo gihe rero ntatangiza umushinga w'ubukwe. Ntabwo nifite uburenganzira bwabyo, se nifite ubwo bushobozi, ukuri kuzuye. Nemo njya n'iwabo nababwije ukuri. Abwira ati n'inkwaro uyu mwanya sinayibona. Barambwira ati Imana usenga n'ibindi. Ari yampamagaye ndagenda turasenga ndigendera. Haciyemo nk'icyumweru nza guhamagarwa n'undi nimero itari ya wa mugore wanjye. Ariko nsanga nimero ngo ni ya nyina wabo. Nyina wabo arambwigisha arambwira ngo Imana yababwiye ko ndi umukwe wabo n'ibindi n'ibindi. Abwira ati ngiye ntabwo mbazi simbizi. Mbo nyuma aza komeza kubiguhatiriza arambwira ati base niba yenda nibyo kuba umukwe reka tube tubiretse ariko basuzaza tunasengana mu rugo. Ndavuga ati nk'umuntu usanzwe usenga kugenda tugasenga nta kintu bintwaye. Ndatega ndagenda njyayo hari Butare ngezeyo bisanga tutasenze. Ahubwo yahise ko anyinjiza mu bintu by'ubukwe arambwira ati Imana yatubwiye ko ari umukwe wacu n'ibindi n'ibindi. Namubwira ati rero mubyeyi wanjye ngewe ndi imfubyi. Nta mubyeyi n'umwe ngira. Data simuzi, mama yarapfuye, ntago dufite imiryango minini, nta kindi kintu mfite nkubwije ukuri nk'umukristo, nta kintu mfite simfitaho nahera mvuga ubukwe. Arambwira ati hoya humura we nta kibazo gifite akazi, nta kibazo ibintu ukeneye tuzabigufasha. Mu buzima bw'umuntu ubayeho nabi to ntumvisha hari ntabawe akabyite gutyo. Numva mbaye nk'utabawe ariko sinabyemera. Ndavuga ati nzakomeza kubisengera ntacyo namwe mvaho ngaho ntabyemeye ntanabihakanye biri hagati. Noneho byaje kurangira bakomeza kumba hafi mu buzima kamvugisha gutya na gutya. Hari mu kwezi kwa kabiri kwa 2014 hanyuma tuza kugeraho bakomeza kumba hafi uko nguko bahita ko tuninjira mu bukwe. Wambaza ngo twinjira mu bukwe gute nta bushobozi. N'amafaranga twandi nandikije invitation nibo bayampaye. Kuko urumva ko nabwije ukuri gushoboka. Nandikije invitation mbona ntekereza ko hari yenda ubwo Imana ntabaye nyirizina n'ubuzima bw'ibikomere mbonye aho kuba mbonye icyerekezo ngize urugo mbonye aho nshobora gutaha. Ubwo tubwinjiramo ngo twamenye mu kwa kabiri mu kwa cyenda turashyingirwa. Tumaze gushyingirwa rero nibwo nagiye mbona ibintu bitandukanye. Nabibonaga na mbere ariko nkumva ko ahari ibyo nabonaga mbere ari igihe umuntu akubwira ngo reka mbanze njye kugusasira ngo njye mu rugo ngo guhekeya birumvikana nk'abantu bakundana cyangwa se baziranye. Ariko njye nk'umukristo nkabwira mu umukunzi wanjye nkabwira ati si umuntu uribona usohotse mu nzu yanjye ndi umukristo ndi umuvugabutumwa. Nibwo twa tutaryamanye aratekereza ko dufite ibintu tuvuyemo. Nkabyanga tukabishwanira ariko nagiraga ikintu kivuze ngo niba nkundana n'umuntu numva ashaka kuzamutwara nta mpamvu yo kuryamana nawe. Nkumva ngomba kuzarindira kuko nabaga nzi ko ni nako mbizi isezerano ririndwa no gukiranuka. Rero tugomba nkajyamo utwo tuntu gutyo ariko nkumva ko wenda ari impamvu z'urukundo rwinshi. Ubwo ndavuga ati ubwo nkunda ntaho yenda kujya. Tugenda gutyo nisimbutse batugeza aho dushyingirwa. Dushyingiye kwa gatandatu ku cyumweru. Kuwa mbere abashyitsi bahari kandi warugeze mwabonye abashyitsi. Twabonye abashyitsi. Tutarabona abashyitsi nanone nkaba kubera bwa buzima bwa gipfubyi negereye itorero asengeragamo mbwira abayobozi ndababwira ati ndi imfubyi mfite ubukwe gutya na gutya nibi mumfashe nyine nk'umwana w'itorero mumushyikire. Abo nabwiye nibo baje kuba moteri y'ibintu bibi byabaye ibintu bibyambayeho kuko naje kubona ingaruka nyinshi ndi bugereho. Urumva mbwiye mwari muri kankoresha iyi mvugo
ngiye mwarimu ati mumfashe gutya na gutya mwarimu angereje pasiteri nta n'ikintu yenda bamfashe barabyihore ko natumije inama y'ubukwe umunsi wa mbere ntihagira umuntu n'umuza kandi ndi mu itorero ntumize inama ya kabiri y'ubukwe ntihagira umuntu uza n'umwe iya gatatu haza umuntu umwe mbona ko nyine ubwo batashyikiye nkuru ubukwe butagira inama y'ubukwe ndyama ngatekereza ngavuga ati yenda iyo umuntu agiye gukora ubukwe kino kintu kirakenerwa ugiye gusaba ajyana iki nabona amafaranga nkakigura nkagishyiraho mu nzu nabagamo muri izina mbona itoro rirantereranye none iryo toro n'ubundi niryo nakomejemo negera wa mwarimu kuko namubwira ati ubuzima bwose maze kubimwegera namubwira ati rero nta shinge nta rugero arambwira ati humura nzakuba hafi niyo byaje no kurangira ambereye pare mwarimu maze kumbera pare ubwo niwe wazanye n'abashyitsi ku wa mbere baje kunsura kwa mbere ubukwe baza kunsura noneho bya bintu byo kumva natese nabonye icyerekezo nabonye umugore numvaga nyine nkunze ko nagi nabo umugabo ko wabonye abantu nabonye abantu mbega nabonye umuryango numva nta muryango noneho mbonye umugore numvaga ko umugore wanjye ari we mama akaba n'aba papa akambera byose nanjye nkamubera byose mubonye rero umunsi wo kwa mbere muryamyeho uko umwe w'umuntu ateta akegamiza ku muntu abaranjugunye n'abashyitsi baraho abaraguhirira arampiritse ampiritse nibaza impamvu urumva ngize isoni maze kugira isoni nihagararaho ndongera mwegamizaho bishyaye kugira ngo tujijishe birengaho abarahagurutse yifata bene gutya harabwo ati ngiye businze ikintu nje gukora ati banza nje kumurera hari simbizi ndihangana hari abashyitsi ndihangana urumva abo bahari bose dusanga turaziranye turasengana ndihangana ndarendenzaho numva ko bizashira haciyemo nk'iminsi nk'ine gutyo cyangwa icyumweru mwakomeje kuvuga rumwe twakomeje kuvuga rumwe ariko bisanzwe nyine bisanzwe noneho nza kugenda nje nsanga yafashe imyenda yanjye yayivanguye n'iyi urabona ukuntu ubuzima waba utarasobanuka imyenda iri kuri porutemanto mwese ivangavanze kuri ka gati kaba kamanitse ku nsanga imyenda yiwe n'iyanjye yabivanguye yashyize iyanjye mu kivarisi cyari cyaracitse yari yariganye muri segonderi ndamubaza se ko imyenda yanjye bashyize mo ati izagiye mwaho ngaho ndabyakira noneho nkora niba ari ubuswa ndagenda ahubwo njya kuzana mwarimu wowe ndambere pare ndamwereka uko byangendekeye arareba imyenda arareba arambwira ati ihangane ngo turekeraho turanagenda icyo ati kuba umugabo nuko turekeraho turagenda byaje gukomera tumaze kugira hafi nk'ukwezi kugiye gucamo narazaga ngasanga nyine nta kintu na kimwe namusuhuza ntanyikirize ibintu nk'ibyo numva ni ibintu bisanzwe ndabyihorera noneho nyuma wa pare aza kumpamagara arambwira ati ese aho hantu wakodesheje ko ari kure ko hahenze kandi nkaba mfite igipangu nkodesha cyose hakaba harimo amanegisi waje nkaguha negisi imwe ukajya ubanamo n'umugore numva ni impuhwe z'uko ari pare noneho pare urumva ni nk'umubyeyi numva ni impuhwe mfata urugo rwose ndaterura nyine ndimuka njya mu gipangu cya pare yakwimuye se urugo rwakunaniye oya yanyimuye abaye nk'aho angiriye imbabazi urumva nakodeshaga inzu y'ibihumbi 60 bitewe n'aho nabaga mu cyaro hari yari inzu ubona ko ari nini ifitemo n'amatuwarete mu nzu kubera ko hari mu cyaro noneho arambwira ati iyo nzu ukodesha ni nini irahenze kandi nta kazi ufite urumvaga butumwa gusa arambwira ngo rero kandi nibyo arambwira ati ngwino wiyumva ko uzana mu gipangu harimo negisi iciriritse ndayiguha n'ubundi igipangu n'igikodesha cyose ndaguha iyo negisi ngiye ngumane inzu nini ndimuka numva nyine ni impuhwe za kibyeyi kumbe si impuhwe ahubwo aragira ngo umwegereze umugore wabwo kuko nabibonye ndaza mpagere mba ndimutse maze kwimuka nibwo nahise mpura n'ibintu bikomeye umunsi wa mbere arazahagara hejuru y'inzu y'inzu twabagamo akanegisi kari karaho nyine ako twabagamo aramuhamagara ngo sha ngo ngwino ngo twisangirire ngo agafiriti mwana wacu rekada ngo kuri iyo mbwa se ngo wazagakurahe rekada ubwo ndyamye ndabyumva numva ni ubwa mbere mbyumvishe ndasohoka mwarimu wawe mu itorero w'umudugudu mu itorero urumva ubwo nirinze kuvuga izina ry'itorero mwarimu
ngiye nyobora icyumba kandi cyo nacyo gishyireho nyobora icyumba n'abari mwarimu arambwira ngo kuri iyo mbwa ntago bazabona gafiriti ngo ngwino twisangire gafiriti ubwo abwira umugore uri murabyumva andimo mbyumva ndyamye atazi ko ndyamye ko nagiye ndabyuka ndamubwira ati mwari ati nubwo yende ifiriti atayibona none ariko ikindi gishobora kuzayibona abagize isoni aragiye asubiye mu nzu iwe mbobukeye n'ubundi arongera bikora gutyo ngo naze ngo bisangirira gatsima umva ni ibintu bisanzwe kuko yumvaga ko ngo n'umwe nawe n'ibindi ndabyihorera ibintu byaje kumbera nk'agahomamunwa naratashye nsanga bari gutora umuceri bombi kugakwa gutora udukoko batahana nsanga bari gutora umuceri ndinjira ninjiye mbasohoje baranyihorera bose ndatambuka nyine njya mu cyumba rero bicaye wawe ku rubaraza mu nzu imbere muri salo kumva ari icyumba na salo ndayicaye muri salo ndabasuhuza baranyihorera ndatambuka njya mu cyumba ndagaruka ndicara mwarimu barizamukiye agiye iwe asiga umugore aho ngateka kuva uwo munsi nta kindi kintu yongeye kujya mvuga naraza ngasanga ibintu biratandukanye nta ntiyateze nyine nta kintu na kimwe yakoze akagenda akajyayo bagasangira wambaza ngo se yasangiraga nawe umugore we yagiye umugore wari umugore yakoraga mu ntara ntago yahabaga yakoraga mu ntara uwo mwarimu abaho ngaho n'abakozi babiri gutyo natwe akagenda bagasangira none ibintu byaje kugeraho bimbera nk'aho bikabije nataha natashye inshuro eshatu inshuro ya mbere ndatansanga bararyamanye mu buriri bwanjye apana kwicarana mu buriri bwawe baryamanye n'ibyo kuryamana bya kinyarwanda cyangwa se mu bindi bivugo byo gusambana mbibonesha amaso umugore wawe umugore wanjye aho ngaho muri izo nzu na mwarimu we wo mu rusengero twese aratuyobora umugore wanjye ni umukristo we nanjye mufasha umurimo nyobora icyumba cy'amasengesho n'abanyobora ndabibona mbibonesha amaso ndabyihorera buri kindi kintu narenzaho ndasohoka bicara muri salo barasohoka bamwe bisanzwe yicara akanya gatoya arazamuka ariko mpamagara umugabo w'inshuti yanjye nawe twasenganaga ndamubwira ati nsanze bino bintu gutya mu rugo arambwira ati soko birashoboka navuga ati ndabisanze rwose araza ndabimuganiriza umugore aradusuzugura bisanzwe aranigendera turabireka ndaceceka nta jambo na rimwe ngira muri njye ry'igitutsi nta jambo na rimwe nigeze nkoresha ry'intege nkeya ngo mubwire ngo yenda wandayawe cyangwa se warananiranye urihangana uraceceka ndihangana ceceka ndabireka bukeye ubwo nkoresha bukeye abagiye hacemo iminsi nyine ntabara hacemo indi minsi mike ndongera ngaruka nabwo nsanga bararyamanye mbona birakabije mbibona inshuro eshatu ariko kandi ari nako mbibwira abandi bayobozi abadiyakoni abadukuri hejuru abashumba nkabibabwira bakumva ntibabyemera bati ariko si ubwo mwarimu yarabikoze bakamuhamagara akabihakana batereka reka ngewe aba bana nk'aba nyine akaduhindura nk'abasazi ndabireka none ufata umwanzuro ndavuga ati hano hantu reka mpimuke ndahava maze kubibona inshuro eshatu ndahava njya mu kindi gipangu kiri hafi yaho ariko nabundi ukoze akagendo gatoya mpageze wa mugore wanjye nawe ingeso ihita iba ingeso akagisubira kwa mwarimu hari ono muri iki gipangu twimukiyemo n'ubundi hari harimo undi musore ukodeshamo ahita ko nawe acomekana nawe ahita afatiraho kuri uwo musore arekana na mwarimu acomekana na mwarimu bashobora kuba batarekanye ahubwo yahise akomereza no kuri uwo wundi nawe turi mu gipangu kimwe bo naza ngasanga bicaye muri salo bari gukora ibintu ntavuga baricara nyine nk'abantu bakundana nkabirebesha amaso nkihangana wamubaza nta jambo nemere kumubaza naramubazaga ariko akantuka noneho kuntuka nkabona ko afite intego yo kugira ngo mbe nagira umujinya mukozeho nk'urushyi cyangwa se ngira ikindi kintu gikomeye nakora kimubera imbarutso y'uko yenda yagaragaza ububi bwanjye ntamubwira se bino bintu ni ibiki hari kimwe nigeze mpagera nsanga yicaranye mu ntebe n'undi muntu w'umugabo w'ahandi nanone w'ahandi bicaranye mu ntebe barimo barasomana bisanzwe ninjiye barakomeza baricaranira mu ntebe nicara nka hariya navuga se ko wabonye umushyitsi ntumbwire
ngo nta amayinite nari mfiteho ndamureka sinzi uko nafashe telefone ye ndareba nsanga hariho amayinite y'igihumbi wese ko ufiteho amayinite y'igihumbi ko utambwiye mbona ko mbona nyine uko bayamwoherereje ngo ntabwo nabyibutse ansigaho ajya mu gikoni guteka ajya mu gikoni guteka wa mugabo amusigaho muri salo natsi ibyuma ngo turebe televiziyo yanga kure kubireba amusanga mu gikoni amusanze mu gikoni numva birandenze numva meze nkwenda guturika umutwe numva sinajya mu cyumba ngo ndyame numva sinzaro nibwerekere mfata inzira ndagenda uva mu rugo uragenda mu rugo ndagenda byo kwibuzabuza mu muhanda mpamagara umugabo w'inshuti yanjye akunda guhamagara akunda kumba hafi mubwira ibyo nsanze arambwira ati si koko ibyo ni ibiki araza yari umuntu ufite imodoka araza amaze kuhagera nyine nawe arahamusanga basubiye mu nzu byo guteka babyihoreye ibyo ni ubuhamya buzwi mwabagahe bwabaga muhanga bwabaga ari muhanga barabizi meme n'uyu mwanya mfite amakayi yo muri leta mu nzego z'ibanze kumwe bakemura amakimbirane ndaje mpagire naho ukuntu ayo makayi nayo bagiye bayandika noneho abagiyeyo uwo n'undi mushyashya baturutse hanze ubwo akomezanya na wa wundi wo mu gipangu tubana none biza kugeraho bindenga arara kuri chat umunsi umwe acatinga ndyamye turyamanye noneho uko bari kuri chat aza kugeraho nka saa sita z'ijoro kuko biranditse mu ikayi saa sita na 40 n'ingahe gutyo arabyuka agenda ashinze amano reka nkoreshe gutyo agendesha kutuna gahoro gahoro azi ko nsinziriye na robedo niwe aragenda ajya muri nari muvuze izina wa muhungu kandi sinifuza kugira umvugo izina aragenda ajya mu nzu ya wa muhungu amaze kugeramo ubwo numva yasohotse mu cyumba nanyu mpita nkuru akarido kugira ngo ntaza gukuraho rido bakabona ko ndi kubarunguruka nkuru akarido ndeba hanze arasohoka yinjira muri wa muryango wa wundi w'umuturanyi aho twimukiye ha kabiri uw'umupangayi n'ubundi yinjiyemo barakinga haciyemo nk'iminota nka 40 mpamagara abayobozi nyine bo mu itorero ni ukuvuga ntiwasinziraga ntabwo nasinziraga umugore wawe akaba agiye ewe data we nuko mbona mpamagara abayobozi mu itorero barambwira ati rero Pascal ibi bintu byawe nta twabuze ikintu twabikoraho nta kindi mpamagara undi mudiyakoni arambwira ati ibyo bintu ndabona uzasara nta kundi ubwo nyine no gusara nta kindi ndaryama noneho nza gutekereza nk'aho ubwenge bwabaye nk'ubukangutse numva nkwiye gufata ingufuri ngakingaho inyuma kuko guhora muri yanzu binjiyemo guhora uvuga ibintu biri aho gutyo gusa bitagira igihamya numva nta kintu bimaze ariko ni nk'imana inkoze ku bwenge mfata ingufuri ndakinga ndabafungirana mbafungiranye ngiye sinagiye guhuruza ubuyobozi numva ngiye gushaka kujya guhuruza abadiyakoni baze babire ibintu mbamo noneho babire imbona nk'ubone amasaha byukiye mba ndagiye abonye umuhungu abonye ngiye yumvise ko nkinze yahise ko ahonda urugi urumva ni nijoro mu gicuku ahonda urugi aravuga mukingiyemo n'ibindi ashobora kuba yaratekereje ko ninzana polisi yenda barabakatira barabajyanana ahonda urugi hamagara bene igipangu baraza noneho bataraza bose abashinzwe umutekano ba nijoro baraza abasirikare n'abapolisi n'abanyerondo abayobozi b'umudugudu barabyuka igipangu cy'uruguzura muri iki gicuku cya nijoro baraza ingufuri barayikata bayikatisha siyameto bayivanaho bamuvanamo na robedo niwe gutyo bakecuru buze igipangu barira bararira abumirwa ndaceceka aze guceceka baravuga ati rero reka turebe hano tumucumbikishiriza jya mu nzu uryame kurumva byasa nk'ibirenze abantu jya mu nzu ndaryama baramufata baramujyana sinzi abo bamucumbikishirije araraho mu gitondo karekare aragaruka rukana ba bayobozi aza yamaramaje gufata ibintu byiwe byose akagenda aravuga ati ndashaka ibintu byanjye byose byanatanye byose ntabwo ngira ibintu byinshi muri njye singira impaka n'imanza nyinshi ubwo gipangu cyarongeye kiruzura kuri ayo manywa kimaze kuzura abantu barabyumva babura icyo bakora abayobozi barafata burabyandika urumva nijoro banditse barongera bandika ibyo ndabifite mu makayi barandika ku bintu bye byose abijyanye abisabye nta kintu na kimwe yafashe ibintu byose ibyo yatahanye abyita ibye ariko ntibyari n'ibye kuko ntekereza ko byari byacu kuko ko byari bimeze kose nari nakoye byari byacu muri make mbo arabifata byose arazinga icyitwa ikintu cyose urumva n'ubundi twari dufite ubuzima
udafite ibintu byinshi kubizinga byari byoroshye nabo bagabo izo nshuti cyangwa abo bagabo be bari baje kumwimura n'abandi bantu abari baje kumwimura bose barimo hano barimo mu ikayi bari baje kumutwaza barabizinga ansigira mu nzu imyenda yanjye kuri portemanto afata n'igikombe igikombe kino dushyira mu borosada ayivana mayirambika hasi ku isima igikombe arakijyana ajyana ibintu byose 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 aguzigira borosada borosada nayirambika ku isima aho ayirambika ku isima oh ndatekereza numva nshoboye kwihangana sinfite imbaraga sinshobora kuba nakubita umuntu kuva nabaho numvaga n'ikizira no gufata umuntu mwakundanye ugakubita numva ari ibintu no muri ngiye mwanya n'uyu mwanya numva ari ibintu bidashoboka ariko barabibaho ahari mbo ndatekereza ndavuga se kwihangana ndabishoboye nta gitutsi ngira mu kanwa nta magambo mabi simucyurira simutoteza ibindi kuvuga biranditse ubisomye nta jambo ry'igitutsi ribamo nta kintu yandeza avuga ati yenda yantotezaga cyangwa se yankubitaga cyangwa se naburaraga nta kirimo biranditse leta yarabyanditse mbo numva ashoboye kwihangana ngo baramufata ibintu byose amaze kubifata bipakiye aragenda barambwira ati se wowe wasabye nibura ugasaba nibase ndavuga ati rero niba adashaka kuyinsigira ntazijyana arabijyana byose maze kubijyana abo bamujyanye baragenda baramukodeshereza bamukodeshereje numva sinshoboye kubyihanganira numva sinshoboye kubaho njyenyine numva ntago bizagira izina ariko sinzajya nivuga ngo iki sayavuga se ko ndi umusore numva simbishoboye icya mbere cyo ndi umukristo sinshobora kuzajijisha icya kabiri agiye atwite nyine numva sindakira ko nkwiye kubaho njyenyine none nakurura natekereza uburyo nshoboye kwihangana numva nzayihangana paka none nka navuga ngo hari yenda bishobora kuba ari ikigeragezo cyanjye kizarangira cyamara kurangira nkagira ubuhamya nabwira abantu numva nkwiye kubyihanganira nkazabwira abantu ko umuntu yihangana ari mu rugamba rugashira nageze nkinjira nageze nsanga hakinguye bisanzwe nkinjira bamukodeshereje nsanga araryamye ku buriri ku buriri aryamyeho aryamanye n'undi muhungu undi mushyashya ntazi w'umusinzi wateretse icupa rya mitsingi mitsingi ya indiri rero rya kibisi rya mitsingi ku kameza iruhande rw'uburiri mpagarara mu muryango ndabaza ati sebona ubuzima nibwo uhisemo gusanze se nkora iki ndabyihorera mpamagara uwo yita tante wiwe ndamuhamagara yari atuye hafi aho ngaho ahantu bita mu cya kabiri mubwira uko mbisanze uko mbibonye navuga ati fata moto uhansange afata moto araza arahansanga ahageze nta kindi cyamutanze imbere ni amarira yaramwitegereje amureba ararira amfata akaboko anjyana ku ruhande arambwira ati pasikati uyu ni umukobwa wacu tubabarire umwihorere umureke burundu umureke mbona ndabyumva ariko nari ntaragira umutima wo kumureka ndabyumva numvaga nkimushaka numvaga kwihangana kwanjye kuzamwerera imbuto agahinduka yenda ashobora no kubikora ariko icyo nzamugaragariza kizatuma aba muzima ndamubwira ati sawa muganirize ndagenda noneho mbona kumugarura nyina wabo tante wabaza kumpamagara arambwira ngo mwihoreye burundu rwose mureke ngiye ndabyihoreje ndabyanga nsaba abantu bamungarurije abamfasha kumugarura nabo barabyanga baravuga ati rero umugore twakugarurije mbo njye numva nkwiye kuzamugarura ngiye njyenyine nshaka nzahani Kigali nshaka undi muntu mu mubyeyi wigeze undera ndamubwira ati mbabarenza ndaza musange iwe mutekereza uko byambayeho ndamubwira ati ngwino umfashe dore ko twamugarura aramanuka wowe uvuka he pasika njye mvuka icyangugu mbo araza amaze kuza tujya aho yakodesheje tumaze kuhagera dusaba inzego za polisi ndamubwira ati umugore wanjye ndamushaka nzakomeza kumwereka nzagerageza baraza dukoresha itegeko turamugarura dupakira ibintu mu modoka atabishaka anabivuga atabishaka turamujyana tumugarura mu rugo icyo gihe yari atwite noneho mumugarura ntabyo ashaka ariko ngiye numva nta kintu nzavuga nzacicika nkarushaho no gusenga tumugarura atabishaka ariko aho ngaho niho yankora ibintu bikabije bibi cyane kugeza ubwo numva ngiye gusara
nareba twaba turyamye agakaya akanshiraho muri supaneti akanshira bisanzwe nkihanagura nkabyihorera nkabyuka nkagenda nkicara muri salo akansanga muri salo akagerekeranya amaguru gutya ku meza ngo nyine ngo narashatse ibitutsi byinshi ndaceceka ndihangana nkabaho ndira ngatekereza nta mama nasanga ngo njye kumuririra nta data nta mukuru wanjye nasanga ngo ngende mubwire ibintu biri kumbaho nibura nduhuke mu mutwe abantu ushobora kuba nabwira n'ubundi nabanyumvira ubusa bansaza gusa bya bindi biraho kuri telefone nibyo komera ihangane ibyo gusa nibyo ugasanga nta kintu bimariye naryama nkumva ese munerekereye njye kuririra nde njye gutakira nde nkamubura nkumva ko nta handi ubwo ndajya gusenga bo akancunga niba yenda niriwe nko mu rugo nta hantu nagiye akirirwa gutya akicara gutyo ibiryo bihari bigeze gutya yabona nkarabye ngiye ndi gusohoka agata cana imbabura ubwo njye ngasohoka nari gufatisha imbabura ku buryo ntari nzi ngo arateka ndye ntabyo njyewe nkora ikintu cyari nk'inshingano ndavuga ngo Imana ishobora kukubaza icyo utakoze warukwiye kugikora yego ndavuga ngo yenda ushobora hari igihe umuntu ageragezwa yageragezwa nawe akabigiramo uruhare ikigeragezo kikarushaho kuba kinini kubera ko uruhare rwe nawe rurimo ndavuga ngo ikintu nzakora sinzigera nsambana sinzigera nkora icyaha kivanga mu bigeragezo ndi guhura nabyo cyane ko usibye n'icyo cyaha njya nkunda kuvuga ngo ubundi umuntu ajya gukora icyaha kubera umurengwe ntabwo nari mfite umwanya wo kujya gutereta ngo nsambane ubwabyo si mpumeka sinsinzira sindyama burya n'ujya gutereta aba afite icyo ari bujyaneyo nayo mafaranga ntayo anatuje sinari mfite umutwe wajya gutereta umuntu noneho kindi ndavuga ngo tureke n'ibyo niyo nkugira ntabwo mbimbamo sinkunda ntabimbamo ndavuga ngo njyewe nzihangana kino kigeragezo ejo hatazajya n'umbona ndi mu bakobwa cyangwa mu bagore ngo avuga atari ko nubwo Pascal iba ibimeze gutya nawe ntashobotse kuki ari mu bakobwa hariya ndabyirinda mbo ndavuga ati nzasenga nta kindi ndakomeza ndagerageza noneho nasohoka agateka ntabwo nari nzi ibiryo mu nzu nta jambo nari mfite ryo kuvugaho habe na kimwe yarantukaga kanshiraho kagira gutya ibintu byinshi wambwa we n'utundi tuntu twinshi bitutsi byinshi byinshi nkaceceka hari igihe umuntu akwita imbwa nyine ukumva ko uriyo pe bitewe n'igihe urimo bitewe n'ijambo ufite nyamuna avuga ngo hari igihe umuntu aba umugabo bitewe n'icyo afite ku ikofi niba yenda udafite ikintu runaka icya kabiri umuntu akugira uko ashaka kumva wabaye gutyo nguma muri ibyo ndihangana maze kwihangana agira igihe cyo kubyara igihe cyo kubyara muri kumwe turi kumwe mbo mu bitari Kabgayi ndabizi neza ko ari umuntu ushobora kuzareba iki kiganiro yenda agasanga aranzi ntihasize izina ryiza yarabyaye nkajya musura nyine nk'inshingano z'umugabo nkagenda nkamwegura nkamugaburira nkagira gute noneho taranabyara nagira ukuntu nkunda ariko yenda biracyandimo kuko nta muntu yenda afite ngo mvuge ngo bisimbize ariko ndabizi nagira ukuntu mwerera imbuto yaba aryamye nkamusegura akaboko kugira ngo ndebe ko nibura nzifata nk'ikigoryi ariko agenda ahinduka nkamusegura akaboko nkamufata neza nkamuryamisha ku kaboko kanjye ndabikunda mu buzima busanzwe ntibigire ikintu bimara none ari nkunda abana cyane umugore atwite nagiragaho nijoro nkabyuka ngafata inda nkayikinisha umwana agasara mu nda nyine nkumva ni umunezero mfite urugo muri make nera imbuto zishoboka ariko ntiyahinduka arabyaye amaze kubyara kwa muganga narazaga nkamugaburira nkagira gute kuko numvaga ni nako numva ibyishimo ushobora gushaka ku muntu ukwiye kubimuha kugira ngo nabiguhe nkagerageza ku kintu cyose gishobora gutuma namwereka ko ari njye gisubizo cye cyangwa nawe akambira igisubizo biranga amaze kubyara turataha tuva kwa muganga tuvuye kwa muganga yankora ikintu gikomeye yamaze nk'iminsi nk'ibiri itatu atangira kuntana umwana w'uruhinja iminsi itatu akiva kwa muganga hari ijambo hari ikintu ashobora kuba navuga kuko ntakize mu kuri kwacyo ariko icyo nzi ni uko nka saa mbiri yabaga amaze kwishyura agapuderi
agakara bakagenda yagarukaga nibura agarutse kare yaroga nka saa munani gutyo mfite amafoto yabyo umwana w'uruhinja nirirwa murera agifite urureri runo rubisi barabizi birazwi ntago byari ibintu bya nijoro byabereye hano mu Ruvumera umwana yakunguye uzuko umwana akarereka vaho hamaze iminsi umunani yakunguye ari njyumurera mfite amafoto muhetse ayo mafoto mfite muhetse ni nawe ubwe yaje arayamfotora abona ko yempindi nk'akagurye arambwira ati reka ngo ufotore ndabona uziguheka arafotora mpetse aho gutyo ku karubanda umwana yarariraga ngakubita umugongo ntazi umugore yagiye nkajya kubona nkabona ku kirengarenga nk'uko nkabona araje sinemerewe nta n'uwari arabimbujije ariko sinari mbishoboye sinemerewe kumubaza ngo suvuye he ese wagiye he niwe wamubazaga yahitaga byari bitutsi byinshi uranshinzwe ushinzwe iki n'ibindi n'ibindi noneho ngewe sinkunda ibintu by'intonganya nagezeho ndanzura ndavuga ati nagenda n'ubundi ntabwo wabana n'umuntu ujya umuzirika nagenda niwe ufite iyagiye niwe ufite uza aho agiye n'ubundi nimubaza ntari buhambwize ukuri nanahambwira sirinda kuhamubuza wabiguma gutyo umwana ndamurera murera kuva mu buhinja bumeze uko ndamurera umwana agenda akura tubanye nabi ubwo ngiye mvuga ibindi byinshi by'ibitutsi n'ibindi tubanye nabi bimwe bikabije umwana agira imyaka 2 n'igice tugera ku mwana kugeza umwana agize imyaka 2 n'igice nyina ntuko ibitutsi yanshiraho agera gute umwana akandeba ngo papa ngo mwihorere umwana akarira umwana y'imyaka 2 n'igice yacumbitse mu ngo eshatu zitandukanye umwana akandeba akambwira ati papa ati mwihorere nijoro bya bitutsi byinshi macandwe n'ibindi n'ibindi umwana akambwira ngo nigire ngo kwa mukecuru umwana arabyuka mu gicuku cya nijoro w'imyaka 2 n'igice aragenda ajya kwa mukecuru umukecuru ntago ari mama sinanyina nawe umugore wanjye si kwa nyirakuru nawe twakodeshaga umwana agenda muri icyo gipangu muri icyo gipangu ariko ubwo nukurenga igipangu akajya mu rundi rugo bo aragenda ajyayo nijoro ndaryama ndatekereza ndavuga se umwana utangiye kugera ku rwego afata umwanzuro afite imyaka 2 n'igice akajya gucumbika akasohoka mu nzu ubu nagira imyaka 5 bizagenda bite nkaryama nkumva nishwe n'agahinda kabyo umwana nirereye kuva mu bwana kugera mu myaka 2 umwana ubwe abayeho nabi ni wa mwana w'umukobwa washoboraga kuba yagira rubona umwana rukuntu mwoza bene hano nko mu ntantu kamwoza noneho umwana kugeza ubwo aharwara ibituri cyangwa se duheri hari ibituri abana barwara yes ibituri umwana ukaje kubona kandi akinzaniye cyaturitse cyabaye cyaturitse akamwambia ngo papa ngo dore ngo narwaye igituri nyina aho ramwoza ariko atabizi atanabibona kugeza ku mwana giturika nyina aho bazi so kino kintu cyaturitse gituritse gutya warakibonye ngo wajye ukireba okay ndekiraho umwana aragenda agenda rimwe agenda kabiri agenda gatatu ndicara ndatekereza noneho mfata umwanya wo kubisengera ndavuga ati wa mana mbabarira nibura basi njye niyo nazapfa ngapfa ndwaye trauma mbaye umusazi ariko uyu mwana ndasenga bisanzwe bya kirokore byacu nyuma nza kugenda njye kubwiriza ahantu za Kibuye nje nsanga yafashe ibintu byose yabizinze ibye byose yongeye yagiye bo ndangije mpamagara abantu b'inshuti zanjye ndababwira ko byagenze ariko numva ashaka kujya kumugarura kubera impamvu z'umwana wanjye gusa ati nibura uyu mwana azabaho ate cya mbere cyo nzi urukundo rwa nyina nzi ukuntu nyina amufata uyu mwana azabaho gute bo ndatekereza ngerageje kubona amugarura biranga kizaho abantu barambwira ati ariko se urarwana n'iki noneho hagati yaho ubwo mbere yuko agenda akaba arajya bagenda nkorera ibindi bintu byinshi byinshi ibirego bitandukanye hari bagezeho we nabo bagabo biwe bamfata banshyiraho ikirego ngo namutoteje noneho babinshyiraho ntaranahiriwe ntigeze nahagera bo barabimbaza babimbajije basanga ni ukumbeshyera ndababaza se namutoteje gute namubwiye ngo iki twari dupfuye iki twari bihereye hehe uyu munsi muri kuvuga sinari impani yari ndi i Kigali birangira bibaye bisanga nyine ari ukumbeshyera impamvu yatumye numva nshaka kuvuga buno buhamya ni impamvu y'ubuzima bwanjye nyine
kubera iki kuvuga ngo nimba ngo ngiye nyine nukuryama ngatekereza ngasanga nta muntu numwe nta muntu tuganira kuguhamagara nkakubwira ko numva nshaka ko tuganira numvaga nifuza ko wambaza numvaga nifuza ko wambaza tukavugana ibi bintu byakubayeho iyo ndi kubivuga kenshi numva nduhuka numva nduhuka mu minsi yashize nibwo kuberana nabikubwiye nahuye n'abantu nka babiri bambwira ijambo ntigeze numva kuva nabaho umwe aranyandikira message ndayigira numva ikomeye ambwira ukuntu n'umuntu wubatse umukuru w'umubyeyi w'umugabo ambwira ukuntu nkunda n'ibindi noneho njye nakica natekereza ubuzima bwanjye nakumva ukuntu ndyamye mu nzu ngenyine nakategereza wa mwana wanjye nakiba ko nta hantu najya ngo ngiye ngende mbagane biganire numva nifuje kuganira nawe ariko nshingiye iburyo uganira numva ndifuza ko umuntu ambaza haraho wari ugeze rero Pascal uvuga uti umunsi wari wavuye I Kigali uhageze bagushinja ibitari byo banapereje basanga sibyo ubwo ntihandi yari yaragiye ntihandi ubwo wabaga mu rugo wari watangira urugendo rwo kubaho wenyine hari muwe mwaka urumva icyo gihe donc 2022 wari watangiye ubuzima bwo kubaho wenyine none se iyo wabwiraga kwa nyoko bukwe ukababwira wenda amakosa y'umwana wabo ukabwira abo musengana ukabwira ubuyobozi aho ngaho bakoraga ikigoye ngo nibura mwiyunge mbo abo dusenga nabo byaragaragaraga kuri buri wese noneho nekeragiye cyo kumufungira naho ngaho yari yagiye byari byasakuje abantu bose babibonesha amaso kwa mabukwe mabukwe twaraganiriye dusanga nyuma baje kubimbwiza ukuri batekereje ko hari yenda ubugingo bwanjye bwazababazwa nsanga yari yarabananiye babimbwiza ukuri mabukwe bari bunyibwirira barambwira ati n'ubundi rero tunaniye gutya na gutya yageraga nyina wabo akitebanye nabo babiri ya ntabwo mabukwe si we mama we na ni famiye nabo bamureze nyine bavukana na mama we noneho baza kumbwira ko yigeze abana hano hafi za Ruyenzi kwa nyina wabo amutwara umugabo urumva atwara umugabo wa nyina wabo nyina wabo aramwirukana amwirukanye ajya ku wundi nyina wabo n'ubundi w'I Butare nawe bagira ibyo bafana boye nabyo yambwiye abimbwira mu detaye bamaze ku nawe aramwirukana noneho nge twamenyanye aba muri geto ya wenyine ari mu gihe cyo kuba yashaka ahantu ho kujya hari nyina wabo waguhamagaye mu gihe gukora ubukwe kubwiye uwo nyina wabo kuki yakubeshye nyina wabo kumbeshya kugira ko ngo imana yabivuze ko babonye ko ari wowe ugomba kuzabera nyina wabo kumbeshya naje kusanga bari ba ari nko gushaka ahantu bamwegeka ni imvugo nkoresha niba yumvikana nko gushaka ahantu bamushyira ariko kuko nyina wabo nawe yari umurokore yari umudiyakonikazi mu itorero n'ubundi noneho baba ntubasenga ashaka ati yenda tugize umugisha agashaka twagira umugisha agashaka umuntu usenga niko ntekereza twaje no kubiganira gutyo agashaka umuntu usenga yenda yazahindurwa nuko asenga kuko nawe ubwo nubwo yakoraga ibintu bimeze gutyo n'ubundi nawe yarasengaga ni umuntu wakuriye muri Ecole Dimanche nyina wabo ari umudiyakonikazi numva n'abantu basengaga n'ubusanzwe noneho ntekereza ko bavuze ati tugize umugisha akabona umuntu usenga ahari bagenda basenga akazagira igihe agahinduka mbo numva ko bambeshye kugira ngo bamunyegekeho niko mbyumva bamunyegekeho yenda tumenye amasengesho ndasenga ndakijijwe hamwe naho yenda Imana izagenda igera gute imuhindura 2020 nibwo watangiye kubaho wenyine mu buryo bweruye none bweruye umugore wawe yahise ajya yahise ko yikodeshereza n'ubu yatangiye kwikodeshereza kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi tuganira kuko yenda amakuru ndayamenya kuko umwana turavugana ndamusura mufasha ibyo ngomba kumufasha arikodeshereza ubuzima bwo kubaho wenyine rero kuko ngira ngo icyabaye igikomere cyane ni uko usubira inyuma mu gihe cy'ubupfubyi bwawe ukareba wa mugani nta mama nta papa nta bavandimwe nta maboko ufite kandi utangira urugendo rwo kubaho wenyine benshi niho batsindirwa bakaba banajya mu biyobyabwenge cyangwa se bakaba barwara depression iyo utagize amahirwe ngo ubone abantu mufatanya gusenga cyangwa se ngo ubone abantu bagutega amatwi icyo gihe
niki cyagufashaga gusinzira nibura kuvuga uti kugira ngo nsinzire nabanje kujya kunywa inzoga niki niki cyagufashaga gusinzira bo kuba ufite umugore mwashakanye wari umwitezaho ko ari uzakubera papa akakubera mama bikarangira uko nkeka ko hari uburyo byaguhinduye bo habayeho ni imana yambaye hafi kuko nsohe nyuma gato yanibutse ibintu uwo mwarimu yankoreye nsanga aryamye na havurenze yageze kuye kuko yageze ku rwego niho hawe umushatse kumbaza ikintu cyatumye ntajya mu byo byabwenge yageze ku rwego abona ko ibintu byatangiye kumugaragaraho n'uwo mwarimu ahita ko anca mu rusengero amaze kunca mu rusengero arampagarika ampagaritse numva ngiye ubuzima bwanjye nubwo kuba mu rusengero nubwo nta handi hantu ushobora kujya kandi yari yaguhagaritse yes kuguhagarika ntibivuze gusohora mu rusengero ushobora guhagarika ku nshingano ariko ukaba umukristo yego ukicara mu iterano bisanzwe nk'abandi bose noneho amaze kumpagarika najyaga nza nkicara nkajya muri korali nkicara ngo iruhande rwa korali urumva nari mu bintu bicara ku ruhimbi nkicara muri korali kumwe kora arahankura maze kubankura njye mu bakristo ngeze mu bakristo naho arahansanga arambwira ati kuki wicara mu bakristo imbere yanjye yavuga ati ariko ni umuntu yaguhagarika cyane ko no kumagarika kwawe ibyo wampagarikiye ubifitemo uruhare ntago wanyirukana mu rusengero amvana ku ntebe y'imbere mu rusengero n'imi basanzwe yaze neza mu bakristo aranyirukana na ngingo ni ngende sinzi kugaka mu rusengero nanga kugenda bukeye nubonge bateranye ndonge ndagaruka ariko nicara inyuma inyuma naho arahansanga ahansanze arambwira ngo kuki wicara hano kuri izi ntebe z'ahangaha ngo nakoze ko ari z'abadiyakoni anjyana inyuma ari hano ku bitutsi bisanzwe namubwira ati mwari hakugira ngo nyirukane mu rusengero ngiye rusengero nzarugumamo niwumva nkubangamiye wowe uzaruve mugende kuko urusengero impamvu rukinguye ni ukugira ngo tuzemo nyine abantu baze baruhukire kuba rero mwarampagaritse sinasambanye sinanywa inzoga nta kintu na kimwe nzira ibyo mwanzijije n'ubundi ni mu muteri yabyo kuki utamureze mu itorero nubwo nazo turi gutwika nakubajije wareze mwarimu mu itorero ryawe ntibagira icyo babikoraho se urumva itorero ni ikintu kirimo abantu benshi urumva gufata ukarega umuntu gutya na gutya na gutya barabaganiriza kuki ukora ibi kuki ukora ibi kuki ukora ibi bagiye bamwiyama inshuro nyinshi ariko n'ubundi bikanga we bakamurekera mu nshinga yego bakamurekeramo aho kugeza ubwo n'ejo bundi ibintu by'itorero bisa nk'aho bimuvuyeho ejo bundi bari gukora birabihugabanya abantu mu matorero gutyo abapasiteri benshi n'abarimu benshi mu itorero baramuganirizaga bakanadukoresha inama gutyo agahakana bikaba impfabusa ariko bakamwiyama akavuga ati wavuye mu rugo rwa Pascal ati njye ntarwo mbamo ejo yari umupasiteri yari umwarimu yari umwarimu harya mwarimu wari munsi ya pasiteri umwarimu yungirije pasiteri nuko akabihakana ariko bigeze ubwo nyine ubundi bigaragara ariko wabura ikindi kintu wari ubikoreho hari igihe abantu bakorana umurimo w'imana nabo basa basa nibasa gute njyewe ngiye nkaba cyangwa ukaba uri umushumba wanjye ariko n'umuntu ukaba uri umushumba nyine nk'inzoga nawe udakijijwe nk'inzoga baza kukundegera nawe wanyweye inzoga cyangwa wasambanye ndashaka uburyo mbi tugasanga ibyaha birasa tubihuriramo kuko ntabwo numva impamvu batayamuhagaritse wowe bakaguhagarika ariwe wakorewe icyaha ubwo ahubwo ubinkura akaba ari umuhagarika urumva ubinkura niyo njya kurega arahindukira abe nawe uza no kumpagarika arahamagaritse noneho kumpagarika ntacyo byari bitwaye ashaka no kunca mu rusengero ngo njye hanze nzerere binzereza dusubiye kuri cya kindi rero niki cyafashe Pascal kugira ngo nibura mu bibazo wari urimo usigaye wenyine mu nzu umugore yagiye niki cyatuma gusinzira kubera yuko abenshi wenda umugabo ufite urugo azi icyo arumva ikintu bivuze kuba ufite umugore akagusiga mu nzu cyangwa se akaba yagiye mu tuntu nk'utwo wagiye uvuga niba koko ariko byagenze kuko ni ukuri kwa Pascal ni ukuri kwanjye nanditse kwanza wowe niki cyagufashaga gusinzira ukaguma ku mahame yawe ugakomeza ukaba wowe n'ubu ukoze iki kiganiro gutyo uri kuvuga ibyo abahari bari buze kugutangira ubuhamya muri komateri cyane bakavuga uko byagenze cyane ikintu cyamfashije gusinzira ni ugusenga kuko kuva nabaho sindanywa ku nzoga kuva nabaho sinzi inzoga mperuka inzoga yindi y'ibitoki imwe za kera bajya baduha mu mubirizi nta yindi nzoga nzi sinashobora gukumbura inzoga ntayizi ubuzima bwanjye bwari ubwo kuba nsenga urumva ngiyewe ikintu cyose numvaga nkwiye kugisengera
nta kindi narasengaga nkaryama none bihuza nuko ufite n'umutima ushobora kwihangana umuntu niyo waba wankubise birashobora kwihangana ashobora kubishobora njye nkunda kuvuga ngo nkivuga ikintu cyitwa kwihangana nkivuga ariko nshingiye ku bintu nihanganiye nta kintu namweye habe nta n'uwandazaga nararyamaga gusa nkaho babaho kurira wararagurira nkarira hajya kubona nkabona nk'umukristo aho ibyo bintu byose byagiye bibera nkabona umukristo usanzwe anzaniye nk'amata anzaniye n'irindazi mu rugo ariko kugira ngo nzarye ryarindazi sinabishoboraga wagize ikintu cyo kwiheba rero kwiheba kubera yuko hari abagira bagera mu gihe cyo kwiheba cyangwa cy'agahinda bagafata imyanzuro mibi niki cyatumye ako gahinda cyangwa se igihe cyo kwiheba ukivamo neza na nyuma yuko aciye mu minsi ingana yuko agiye birangiye mbaye njyenyine nabaye mu nzu igihe gitoya ngira umuvandimwe ndanamushimira ntari buvuga amazina ni umubyeyi wubatse umudiyakoni arampamagara mbo akimara kugenda nahise ko mbaye nakuyeho telefone ndavuga ati reka njye nsenge muriho telefone ndasenga amasengesho y'iminsi irindwi noneho nkajya mba bakanyandikira mesaje abantu bambuze nk'inshuti haza kuvamo umubyeyi umwe twari tubanye mu bwo buzima yarabuzi cyane w'umudiyakoni yarabuzi cyane abubamo atwunganira adufasha atwunga tugira inama aranyandikira arambwira ati niba ubaho wambabariye basi ukamvugisha mesaje nyisome mba ndamuvugishije arambwira ati basi uzambabarire nkuboneho gusa mbone kuriho mbo ndamubwira ati rero ngiye ahantu ndi gusenga naragiye ntira ahantu inzu ngenda ryama njyamo ndasenga ndamubwira ati ngiye ndi gusenga ninsoza nzakuvugisha anyohereza tike aho narindi ndaza nsoza amasengesho ndaza nza kumureba iwe mageze bararira nyine birababaza urumva mvuye mu masengesho maze n'iminsi mpangayitse ndananutse bishoboka sindya n'amacandwe ari kuza vuba aranyitegereza arambwira ati mbabarira ubanze uryame uruhuke bampereza icyumba icyumba gifite ibikoresho byose arambwira ati jya mu nzu uryame tubanze tukwiteho tukondore urye ubeho nahamaze nk'amezi nk'atatu akaza akamfata akanshyira mu modoka avuye nko mu kazi akanshyira mu modoka akambwira ati ngwino ngwino tujyana akanzamukana akanjyana nko muri hoteli runaka umuntu w'umugabo tukicarana akambwira ati najya ngo dusangire icyayi ariko nkabona ko ashaka kugira ngo tuganire gusa nyine ibitekerezo bigaruke kandi ubwo mbiba niwe ariko akafata akanshyira mu modoka akanjyana ahantu tukicara muri hoteli tugafata icyayi nkambwira ni iki kintu ushaka se akaji nkasaba ko icyo ushaka tukaganira ayo mezi nahabaye byamfashije kugenda niyakira numva yari n'umudiyakoni tukanajyana gusenga twajya gusenga tukumva ikintu imana ibivugaho kumva urahumurijwe ngahumurijwe imana ikambwira byinshi by'abarokore tukajya ahantu hatandukanye za gisenyi ahantu batanzi imana ikambwira ibintu byinshi ibyo bikagenda birushaho gutuma ngenda numva mpumurijwe noneho nkaba ndi kumwe n'abo bantu ndaryama neza nkarara ahantu heza ngakaraba nkarya nkanywa nkaryama bakanganiriza kenshi ni iki kintu ushaka bagutekera bari ku kazi bakampamagara ushaka ko bagutekera iki bambaye hafi mu buryo bushoboka hanyuma nza kugeraho numva ntangiye kugenda nsa nkaho ntangiye kugenda ngira umutima utuje numva hamwe no gusenga no kumenya icyo imana ibivugaho ngenda ntangiye kugenda ngiraho ngira umutima utuje maze kwambwira amezi atatu ntekereza nk'umuntu mukuru ndavuga ati niba umuntu ashobora kuba ari umugabo bajya kugucumbikira yesi ntekereza nk'umuntu mukuru ndavuga ati ariko se yenda umuntu yarancumbikiye kubera ikintu gisa nk'ihungabana nayo ifite imana iramukoresheje gutya ariko nimpaguma cyane hari igihe utinda ahantu bikarangira uhavuye nabi kandi warahagiye neza warahagiriye umugisha ndamubwira ati rero mubyeyi ndabicaza bombi umugabo n'umugore ndababwira ati rero reka numva ashaka ko nashakisha ubuzima nashakisha akazi nari mfite perime
inda soko na niwa chini na ni fitenu na ifite yego na bati nuna na shaki shakazi mungu akashachire ni bora ni chavu kila kati meze guti ariko mbasha kubwa nubuje zaidi ni ishurinzo ariko nuna mbasha kaka na wakura humu tukwa na ni chini yeho bari na badi yako ngana shaka kwa ni bora ejo bitazabitirirwa tazavuga tese kubera iki byagenze gutya akaba hariye buriya umuntu uje barakora bigira intambara nyinshi nicara nabo ndababwira ati rero nimumfashe nshakisha ubundi buzima bwanjye bamfondera ubuzima guhera ku kamatera ngomba kuryamaho isahani imwe ebyiri eshatu bamfondera ubuzima ndagenda njye muri geto nagize umugisha wo kugira abantu bamba hafi ubungubu ahita afatanya n'undi natwe turi kumwe nabo twabanaga nk'umuryango gutyo nawe akajyamba hafi anganiriza bo ngenda niyakira gahoro gahoro ngenda njya ku murongo mwakoze process ya divorce kugeza ubwo muyibonye wambwiye ko mwabonye divorce nibyo yego mwakoze process ya divorce kuva ryari muyibona ryari twayitangiye mu kwa kabiri kwa 2021 kwa kabiri 2021 muyibona ryari tuyibona nyirizina ngo badusomeye urubanza ejo bundi mu kwa 12 2022 niho baba urukiko rubatandukanya Burundi dutandukanyije Burundi tuhabwe impapuro zacu mfite izanje nawe afite ize ko bidutandukanye Burundi hari impamvu rero ikomeye nigeze kuganira na Pastor Mutesi nawe yagize ibyo byago atandukana n'umugabo yigeze no kubitangaho inyigisho ku mpamvu abantu batanga mu rukiko urumva nkawe hari amakosa urimo uravuga uwo mwashakanye uwo mwari mwarashakanye yakoze wowe umushinje nkuko nawe aramutse aje hano yavuga ati umugabo yavuga ibindi byinshi mwatanze iyi mpamvu mu rukiko wumva hari ibyo mwari muziranyeho cyangwa se n'ubuyobozi bwari buziho babirebyeho impamvu twatanze nyirizina yanjye nawe icya mbere twari twaraniranywe njye nawe kabiri ibyo nasaga nkaho nakamushinjije nawe yarabize ukuri kuzuye nakubwiye ko biyari biri mu tugari mu mudugudu urumva bizwi noneho njye numva mbo ntidukwiye cyangwa se nibi nakwiye ko bijya mu bintu byo gushwambagurana wenyine turicara iyo nasomye usanga ari divorce yitwa yumvikanweho tubyumvikana uko twumvaga ko n'ubundi nta kindi kintu dushobora kuzakora ngo dusubirane rimwe ibyo yari yarankoreye ubwabyo yari ifite ibimenyetso numva gufata umuntu gusigana uruhinja wiri guhetse ku mugaragaro abantu bareba ufite n'amafoto ndayafite yabyo nayo mafoto nkubwira sayo nakuye ahandi niyo ku giti cyo yamfotoraga atashye asanze mpetse ntabwo kuvuga ngo yenda ngo ifoto ngo se ngo yayikuye niyo yagize inyifotoraga ku giti cye noneho yari ubuzima twabanyemo kandi bufite ibimenyetso kabiri ngiye nta rushyi agira ndega niwe nabireba no guhera mu kagari hano hose nta kintu ndega nta rushyi nta mugeri nta kintu nakimwe nta n'igitutsi ibi byose byanditse nta n'igitutsi urumva ugasanga nta kintu ari bundege ariko yankora ibintu bitse nk'agashinyaguro noneho ngiye shoboye kwihangana ariko kugaruka kubibamo ntiyabishobora ntabwo yabishobora twicara tumva ko tukwiye gutandukana n'ubundi tuzahora duhambiranye noneho ikindi kintu cyabihaye imbaraga cyane urumva twaravuganaga bisanzwe nza gushaka pasiporo bisanzwe iriho imyaka 10 arayibona amenya ko nyifite bimubera nawe imbaraga zo kuvuga ngo uyu muntu yazigendera yanagenda ngiye gutandukana nawe bikanga nkabura ukuntu natandukana nawe yaragiye biba rero bitubera kuko no birananditsemo ko yabonaga ko ngo ngiye kujya hanze ngo yabyumvaga aravuga ati rero kugira ngo azagende ajye hanze yenda nini nshaka divorce mu bure biba ngombwa ko ayitangiza tuyitangiza gutyo avuga ngo ntazagenda mubona divorce turayibona niki cyakuremereye kurusha ibindi mu rushako rwawe icyandemereye cyane icyo ugenda niteka ku mutima wawe icyandemereye cyane ni ukugira izina ririho icyasha cyo gutandukana nta ruhare burya gutandukana si ikibazo
ahubwo ikibazo ni uruhare ubifitemo mutandukanye ntacyo wishinje. Yes, noneho icyongeyeho narishoboye kwihangana, narishoboye kwihangana, naranabishoboye kenshi, ariko birangiye nitwa umudivorce ntifuje. Yewe ntanagize ibyaha byatuma nkwiye kwitwa gutyo, naragerageje ibishoboka umuntu aho guciraho akagera gute nkihanagura amacandwe nkumva ndashaka kuryamaho nkaharyama. Umugore ngo ababyutse mu buriri nkabusubiramo nkumva ntacyo bintwaye. Bigera ku rwego rero numva umwana wanjye nihekeraga mu mugongo, ya nditwa umuntu watandukanye. Iyo witwa kwatandukanye rero ugira ibintu bikwitirirwa ko wananiranye kandi nta ruhare. Ari ibintu udashobora gusobanurira umuntu kandi imbere y'abantu bakavuga bati se wende twakwizera gute, se twakwizera dute. None nasubiza amaso inyuma, sibyo ko wenda ngira umugisha wo kuba kuva mu ntangiriro byose mbigira mbifite mu mafoto ibimenyetso byabyo, ariko utabifite nta gushobora kubona igisobanuro cy'ukuntu watandukanye n'umuntu. Kuko urabona ibintu byacu bya kirokore barakubwira ngo kuki watandukanye urumurokore, urumva kuki wemera kudivorusa. Umwe arakubwira ngo Imana ntibyemera, ndakubwira ati ngiye nanjye mu myizerere yanjye simbyemera. Barangiza kubaza bati kubera icyo wakoze divorce, kuki wabyemeye kandi usenga? Ariko nkongera nkavuga ngo ese kuki ngiye nanapfa? Ntago ibintu byose ntibikorwa n'amasengesho. Nibyo, ntago bikorwa n'amasengesho. Hari n'ibyaha uhunga ukabihunga utabisengeye, ugatenda hano ngiye kuhakora icyaha reka mpunge niruka cyangwa njijishe. Rero hari umuntu ushobora kuvuga ati ntago nabyemera kuba aradivorushije. Ikintu numva nicuza kinangora mu mutima ni ugusobanura uburyo umwana wanjye abo kubiri nanjye kandi nankeneye kumurera n'imbishoboye. Kuki bamuhaye umugore se kandi byumvikana ko impamvu bamumuhaye si no kumumuha? Njyewe nari nkwiye naremere kumujyane ko ntaruzuye imyaka. Naruzuye imyaka kuko yatandukanye na nyina. Afite imyaka itandatu, ntabwo aragira imyaka irindwi kuba namutwara. Ikindi cya kabiri, nk'umubyeyi yagezeho turi mu rukiko aravuze ngo umwana we ngo azamwirerera, ngo azamwirerera. Ngiye rero sinzi kuburana, burira kuburana ngo umwana ngo mpereza, ngo mpereza. Ubundi umwana ushobora kumutwara n'ubundi wamubera umubyeyi mubi n'ubundi agasanga nyina cyangwa sesi. Ngiye naravuze ngo kuva ashaka kumwirerera nicyo kintu wabonaga ko hari igihe ubona uburanye n'umuntu ukabona nta kintu aburana, ukabona abuze ikintu. Rambere cyo urubanza rusa nk'aho ari umutsinzi. Icya kabiri nta kindi kintu ashingiraho, icyo ashingiraho ni uwo mwana wenyine. Aravuga ati rero ngo umwana we ngo ntabwo azamutanga. Urabyeje? Ndavuga ati si ngombwa ko tumurwanira, kuva twembi tumwemerewe kumusura no kugira gute uzamufata neza umwana azajya abashaka. Kuko Pascal, mu byo wanyuzemo byose, mu byakubayeho byose, mu byagushyikiye kuva hahandi watangiye uvuga uti mu buzima bwa gipfubyi nabitekerejeho numva nyine wa mugani washaka umugore nkabona ubuhungiro, nkabona aho mba, nkabona umuryango, nkabona amaboko. Mu byakubayeho byose niki mu mutima wawe ubitekerejeho ubwawe? Ubwawe ukavuga uti ndi njyenyine ndi mu cyumba nta muntu uri kunyumva, iyo mbitekereje iki kintu ndakishinje. Kuko hari amarira umuntu arira ayirijije, hari n'ayarizwa n'isi. Yego. Ariko hari igihe uyagiramo uruhare nabwo kubera isi. Yes. Niki ubwawe utekereza ku mutima ukavuga uti iyo menya? Ikintu numva ntekereza nishinza muri ibyo byose guhera hasi tumenyana kugera dutandukanye, ikintu nishinza ni ukwinjira mu bintu ntatekerejeho. Ukurumva niba abantu baguhamagara twebwe Imana yatubwiye noneho nanjye ngafatiraho nkavuga ngo wasanga hari Imana igiye kumpa urugo kugira ngo mbone aho mba, ntabwo nagize umwanya wo gutekereza. Ariko uyu mwanya wo gutekereza nta n'ubwo nari mfite, kuko burya niba ubayeho nabi umuntu akuba hafi afite imbaraga nyinshi zo gutuma udatekereza. Kuko niba uramuntu amubwira ati ngewe ndi imfubyi ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ati oya humura ibyo byose turabizi uzaba nk'umwana wacu. Uhita utekereza ukavuga ati hari ndatabawe mbonye umuryango. So nahise ko icyo nicuza ko ntafashe umwanya kubanze nsengena namenye uwo tugiye kubana. Ushakanye n'umuntu utabanje kumenya? Yego.
hanyuma dutangira wavuze uti sinzi niba bavuga ko ndi umugabo sinzi niba bavuga ko ndi umu urumva ntibigira ishusho ubu ngubu uri iki yeah reka ntumuseka kuva ikiganiro cyatangira urakoze cyane niyo mpamvu numvise nshaka kuganira ntago nzi icyo ndi cyo kuko niba utagira uba wibarira mu cyiciro cy'abasore wibarira mu cyiciro cyabo nturi umupfakazi uba wibarira mu cyiciro cy'abitegura kongera kurusha uba uri iki nk'uko wabivuze utangira ntabwo ishusho y'icyo ndi cyo ntayo ndabona ariko uyu mwanya navuga ko ndi umugabo kuko mfite umwana uyanditseho kandi ntenda kwirengagiza so ngiye kuvuga ngo ngiye mu basore naba ngiye mu bana kandi si ndi umwana ariko abasore nabo bafite abana babanditseho ukaba ufite umuntu mwabyaranye uyu muntu rero ubu donko kubera yuko ibibazo bigwirira benshi nagira ngo abantu bumve uburyo ibintu biba biremereye hari igihe umuntu agira uruhare muri divorce cyangwa ntarugire ari nayo mpamvu rero dukwiye kujya twirinda guseka abantu tubonye hari ikintu runaka cyabashyikiye kuba byonyine uri kubanza gutekereza uti harya ubwo ndi iki mwumve ingaruka ibi bintu bisiga mu muryango njyewe nabyita se guti ndabyita se ko ndi umusore ndi umugabo uri umugabo ndi umugabo rw'impamvu ndi umugabo ntekereza ko n'umuntu ari wese nshobora kwibwira mbere y'uko amenya ubundi buzima banza kumubwira aho nahereye banza kumubwira ubuzima naciyemo mfite umwana unyanditseho ariko sinateye inda nagize urugo ntirwabaho mu yandi magambo mwirangamimere ndi umugabo abadivorce bakora mu rwanda tubita ngo ni abantu urugo rwananiye cya gikomere babongeye bakagishimamo icyo kintu rero shadisi urugo rwaramunaniye nongere ko n'umwita ko urugo rwamunaniye akaba ashobora no kumutuka akavuga ko ni umugabo w'icyohe urugo rwaramunaniye dore yananiye umugore we kandi ugasanga ntazi kuri kwabyo njye buriya akenshi na pasita mutesi ndamuzi wafata amazi ndamuzi ndetse muzi kera icyo bazahuye ipfu ngiyo yanyuze mu bintu bisa nk'ibyo higeze kubyigisha aravuga ati hari igihe uburyo usobanura uha abantu ariko kubura igisobanuro ni iki ntabwo wamurenganya ukuri kwa kurugo ukuri kurugo ni ukwa bene bo ni ukwa bene bwo bene rugo nibo bazi bombi abo bombi njyewe pascal wadivorushije ni njyewe uzi neza uburumbo bwanjye icyo kinyarwanda nkoresheje cyumvikana ni njyewe uzi uko nananiranye sibyo noneho kumenya uko nananiranye njyewe ushobora kuvuga ngo se niba narananiranye muri uru rwego genda se umugore wa mbere turananiranywe ariko kunaniranwa kwanjye nawe n'ubundi ko byagenda kose harimo uruhare rwanjye harimo n'urwe sibyo birashoboka ko igifite agaciro cyane ni ukumenya uruhare rwawe mu gutandukana n'uwo mwatandukanye kuko uruhare ufite n'ubundi ushobora kugukurikirana uruhare ufite mbivuge gutya nk'umuntu byabayeho umuntu watandukanye uruhare rwanjye n'ubundi rushobora kunkurikirana cyangwa se n'undi mu yandi magambo kuba naratandukanye si ikibazo ikibazo nibyo ni uruhare nabigizemo hanyuma nkakubaza ntitugana ku musozo uba wumva igihe kizagera ukongera ugakundana ugashaka undi mugore sabe ntabwo navuga ko ntazakundana ntazashaka undi mugore ariko uyu mwanya tuvugana ntabwo ndashyikira ko abantu bagira urukundo kuko imyaka namaze yose sindabona umuntu ufite urukundo urumva nakubwiye umuntu wanyandikiye mesaje iyo mesaje nyandikiye naraye ndiri ijoro ryose ndavuga se ushobora kugira umuntu ushobora kumbwira amagambo ameze gutya numva ni ubwa mbere mbyumvise naramushimiye
Mimi namuhaye na voice note y'amarira. Ariko numva nuzuye kuboroga cyane numva ni ijambo rikomeye riryoshye yarambwiye ngo ndagukunda tuzatandukanywa n'urupfu. Ari umuntu usanzwe. Ati tuzatandukanywa n'urupfu. Message irakoreza. Ubwo ni umuntu. N'uyu mwanya ahubwo Imana ishimwe. Mu myaka maze kubwirwa n'abantu babiri. Ko bankunda. Babiri. Bababyeyi bubatse ngo inkoresha ababyeyi yaba ari umugabo yaba ari umugore n'ababyeyi kuva nabona mperutse kubwira abantu ndababwira ngo kuba abantu bambwira ko bankunda nibwo numvishe mbayeho nibwo numvishe ndi kujya ko naba ku isi narababwiye ndababwira ngo ndi kujya numva ndi kumva n'igindi kujya navuka numva nabaye mu buzima bukakaye igihe nakavuze ngo mbanye mbonye urugo mbonye umuryango ngiye gutangira ubundi buzima nibwo nahuye n'ibintu bibi ntagize mu ruhare hari igihe ushaka kugira uruhare ukavuga ati yenda nawe yirukangiye kujya gutereta utarebye ariko tekinike y'abantu irangiye inangizeho ingaruka ntaravuze ngo nirukangiye gushaka yenda nk'ubu uyu mwanya hari ibintu bishobora kumbaho nishobora kumbaho yenda nshobora gushaka ngahita ko nirukira ku bikomere mfite ngahitane ko noneho uyu mujyi cyangwa se kigihugu kirimo abana beza ugahita kureba uko asa uko ameze ugahita urukangira ku bikomere ugahita ko nibyita ngo tugahita gushaka umuntu wese ubonye donc akenera uguhoza amarira ugakenera uguhoza amarira n'uyu mwanya nibyo bintu bibaho numva ashaka nirinda iyo ufashe ibikomere ufite ugashaka n'urukundo ukeneye hari igihe kubita n'abahita baruguha ariko batari bazima nawe so warumbaje rero ngo ni iki nicuza ibyambayeho ntageze mu ruhare aha reka tugane ku musozo umuntu wagukurikiye umuntu ubonye inkuru yawe umwifuzaho iki Pascal kubera yuko Isimbi TV ni umuryango nkeka ko ari Imana yashinze kugira ngo umuntu ajye aza ufite ikibazo atahe cyakemutse tuzahure nyuma y'imyaka ingaho ngo iruti nagiriye umugisha aho ngaho cyangwa se umuntu akaza afite ikintu runaka akeneye gifatika abantu bakakimuha ngiye hano mbabona ntazi ukuntu nabisobanura ni umuryango mugari kandi urimo abantu bazi ubwenge bagira ubumuntu wifuza ko buri muntu wo ku Isimbi TV wakubonye agufasha iki niba ari n'amagambo ushaka ko bakubwira wifuza ko abanyarwanda bakubwira iki sabe buriya gufasha umuntu ni igikorwa kirekire ariko ngiye kuri njye cyane cyane ikintu kiri imbere cyatumye numva ashaka kutuganira numva nkeneye abantu numva tuganira naza nkubwira ko numvaga nagukundiye kubaza numva nshaka nyine nshaka umuntu tuganira tubaza naza mbibwira n'umuntu ko turi kumwe kare ubwo ati numva nshaka ngiye umuntu tuganira akambaza ibintu nkabimubwira bikambamo ngaruhuka noneho ntekereza ko ubutanga ubuhamya numva nshaka abantu benshi twaganira urashaka abantu urashaka abantu wumve ibyawe bakuganiriza bakubwira bati humura turaganire menye ya urumva niba nkubwira ngo mu myaka maze ubibwiwe kabiri ubu numva n'ababyeyi n'ubu n'ababyeyi kuri njye cyane nibo bantu mfite nibo bantu nzi mu muryango mugari w'Isimbi TV namvaga ntekereza ko Isimbi ifite abantu benshi kandi bafitemo n'umutima yego numva ashaka guhura kuganira n'abantu bafite umutima urashaka abantu yego nkuko abyara mwe rero mwumvise ibya Pascal nifuza yuko tumubera abantu nukuri nushaka umwandikira uti ndagukunda nubwo tutazahura ariko ndagukunda turagukunda humura bizaba bihagije ikindi nzi neza ko hari abazaguhamagara hari abo muzahura hari abazagukomeza hari abazagusengera ntimuhure hari abantu bazagira impact ifatika ku buzima bwawe kandi ndabikwifurije bizanshimisha nunyandikira message nshobora kuko nshobora kutita bunyine igihe message umbwira uti ibintu byahindutse warakoze ngiye mba numva mu ijuru biba biri bwandikwe Pascal humura urakoze humura ni umugabo cyago bibaho ibyo umuntu yihamagarira n'ibyo atihamagarira wabivuze cyane uti ntabwo nigeze mbigiramo uruhare ariko humura bizagenda neza reka dusoze hari igihe umuntu yigira nk'umwere
bajya mu Rwanda cyo mugana bavuga ngo ugiye wenyine abarirya ashaka ariko mukuri kuzuye kuraha nta kintu na kimwe ari udukurikiye ari nawe nureba muri aya makayo kare muri divorce ugasanga ngiramo ikintu nakoze cyangizaho ingaruka uzamye ko abantu ari bari nuko hari ibiri private tutabereka urumva niba harimo ibyo bavugiye mu rukiko hari byandikiwe mu mudugudu by'amakosa cyangwa se uko basanze bimeze hari biba bisa no kwandagaza umuntu ku buryo umuntu yirinda kubishyira hanze ariko abo muzavugana abo muzahura uzabibereka nk'inshuti zawe kuko umuntu uzaza kugushaka azaba ari inshuti yawe umuntu uzagira icyo akubwira kigukomeza azaba ari inshuti kandi burya umuntu ashobora kubona umuryango utari uw'amaraso ukakurutira umuryango w'amaraso sibyo ndiwo nshaka urumva se nibura hari iki kiganiro kigufashije kiramfashije hari icyo wumva uyu mwanya tumaranye kiramfashije ndetse cyane uko numva kuganira n'umuntu bifite agaciro kurusha ibindi kuri njye njyewe umpaye amafaranga ngo genda urye ni byiza ariko unganije cyane nibyo numva bifite agaciro kurusha njye kuri njye noneho cyane cyane turi kuganira bino bintu kuko nagiye mbinyura hejuru ariko biba biri ku mutwe byinshi fata aho wahereye fata n'ibyo bikurikiyeho ubwo buzima bwa wenyine ukaryama ukibuka umwana wakwiyambira ngo papa umwana waheka ugaterura ugashyira ku mugongo ugasanga nta hantu wajya ngo ubiganire basi bikamba mu bwonko ngenyine uko arije nagezeho mfata amatelefone vanamo password ndavuga ngo niramuka narapfiriye mu inzu bakayica bakayisenya nk'ubu tuvugana maze iminsi ibiri banyibye ibintu byose sinashaka kubivugaho nshaka kuvuga impamvu yo kuba wenyine noneho mfata amatelefone zivanamo password izose ndavuga ati niyo nagira ikibazo mu nzu bagaca nk'urugi base bagasanga telefone zirarangaye ku buryo bashakisha umuntu bahamagara n'uyu mwanya nk'ubu sabe nshobora kwandika akantu kari butume bamenye ko sabe tujya tuvugana navuga ati yenda se sabe grand frere runaka mushiki wanjye atari uko turi mushiki wanjye ahubwo ari uko tuziranye yenda cyane rero ni ukuvuga ngo uba wumva wowe nunapfa nta wamenya amakuru yawe nturise n'indi kuko uko nkubwira njye nshobora kuva hano nkakurenga ntajya hirya bamfate ntazajya umuntu amenye ngo narengiye ubu nibwo buzima ni njye urumva bikarangiraho mfite abantu bake cyane bashobora kumpamagara bambaza ngo se telefone yakwe itariho abo babiri nakubwiye urumva numvishe rero ntegere nshaka umuryango uwo ari we wese umuntu waza afite umutima mwiza niyo yambwira ngo icara hariya mwana wanjye icyo gusa ndamukeneye niramubuze ntandi ushobora kumara icyumweru mu nzu nta muntu ukubajije ngo ese waramutse ntawe ukubajije ngo ese uriho ushobora kurwarira mu nzu nta mukuru wanjye nta mama wacu nta data wacu uzavuga ngo ese Pascal abahe sinzi rero kubona umugisha w'abo bantu binkubwiye ngo nijya nk'amafaranga ntacyo atwaye ariko nta n'icyamariye cyane ariko ese uraho hari igenda mu muhanda nkavuga ngo biraba mbaza ngo ese uzashaka ni gute nabona umuntu nkunda umba hafi nganiriza nkamwe bwatengeza aha ndatashye gutya ahubwo uruti niriwe rero ndi bizi uyu munsi twiriwe aha byagenze uku umuntu ubwira ubuzima bwawe ntawe none umuntu ushobora kumbwira ngo ndagukunda imana izamfashe yaba muri uyu muryango mugari uzambwira ngo arankunda azaba bimurimo azaba nkunda imana izamurinde kunkomeretsa bushyashya nubona umuntu ubwira ati ngiye ndagukunda bizaba bimurimo kandi azankunde nyine ngiye umuntu umbwira ngo arankunda mba numva wagira ngo ni nk'uko umpaye amazi mfite inyota nkagotomera numva nakuryamaho nkashyira umutwaho nyine ukambwira ko nkunda numva ubimbwiye munarutse kubimbwira nararize nabikubwiye n'undi usanzwe niyo ntekereje ko habaho umuntu wagira urukundo numva ngiye kurira abantu rero humura abantu bariho kandi si wowe wenyine cyangwa si wowe wa mbere unyuze hano hano hamaze kunyura ibiganiro birenga 2000 kandi harimo abantu benshi bahafashirijwe bahaboneye umuryango hari abaje hano bababwirwa ko bashaka gukira igikomere cy'uko babwiwe ko ari babi bakaza hano bakabandika bakabaginirira bakabwira yuko ari abantu beza b'ibitangaza kandi ubu ngubu ubuzima bwarahindutse nawe humura
bizagenda neza. Akabazo kanyuma nsorezaho ndakubaza nti isomo ry'ubuzima ibyo wanyuzemo bikwiye kwigisha abantu. Ubwo uhereye muri hahandi mu buto kugeza uyu munsi aho urimo uravuga uti nta n'ukeneye kunyo. Isomo ry'ubuzima cya mbere cyo iyo uriho kubaho nyine ni ukubaho. Iyo uriho buriho bivuze ngo niba uriho utarapfa. Gira ibyiringiro ko ejo bishoboka ko ubuzima udafite n'ejo wabugira. Nimbivuga gutya ndabivuga nshingiye ko ibyo nagiye nkorerwa byinshi bimwe na bimwe byari bishingiye ku buzima nari ndimo, ariko uyu munsi ntabwo aribwo ndimo. Niba uyu munsi nakarabye ngacye se ko kera nasaga nuriye ifoto mpetse umwana uraza gusanga nari nk'agasaza ka kera. Yego, kuba uriho nyine uriho uzabaho. Kuba uriho uzabaho. Ku basoma Bibiliya niyo yavuze ngo Yobu yaravuze ngo kuba ubugingo ari buzima biramuhagije nubwo ari kugeragezwa, ariko ubugingo bwo ni buzima. Kuba ugihumeka uzabaho uko byagenda kose. Yego. Irya icya kabiri nagera mu ruhande rw'abubatsi cyangwa se byananiye nkanjye. Ikibazo si uko byakunaniye, ahubwo ikibazo ni uko wabyitwayemo nawe ubwawe. Witinda ku byakunaniye, tinda ku makosa wabikoreyemo. Amakosa wabikoreyemo aba ari urwano y'ukosore, kuko nyuma y'ibyanze hari ibindi, hari andi mahirwe. Ariko ayo mahirwe menya ngo uzayinjiramo hari ibyo wakosoye. Yego. Bene data nabo byabaye nk'ibyanjye, ntibahungabane nk'uko nanjye meze, cyangwa se ariko ntabwo nubwo mpungabane ariko ndanatekereza. Ibyatubayeho byo kudivorusa n'ibindi dusubize amaso inyuma turyamye iwacu tuvuge ngo nubwo umugore yananiye, ariko nanjye hano rero naramunaniye. Yego. Aho wamunaniye niba mutashobokanye ngo mubane, wamunaniye rwano no kuwakosora ku wundi muzabana cyangwa se andi mahirwe Imana izaguha, utazongera gusitara nk'uko wasitaye. Yego. Nicyo naha bagenzi banjye nari bara twavuzeho gatoya n'abandi inshuti zanjye. Yego. Haracyari ibyiringiro tuzongera tukubaka tukananezerwa. Yego. Yeah. Reka dushimire by'umwihariko Pascal kuba yafashe uyu mwanya akemera kuza kubohoka akababwira ibye akababwira uko byamugendekeye. Ntiyavuze byose kubera yuko kuri iyi kamera ni nko kujya ku musozi kuvuga ibyawe, ntabwo wavuga ibintu byose. Akaba yavuze uko byamugendekeye kandi akaba yifuza yuko mwamutega amatwi, muze kubimfasha mutega amatwi. Hanyuma nshimire abarebye ikiganiro, nshimire abazagira icyo bakora ku buzima bwawe, bazagusanga, bazaguhumuriza, bazagufasha gusenga, kubera ko hejuru ya byose hari Imana, niyo yomora. Yeah, niyo yomora. Kuko nk'uko wabivuze uti nihagira umbwira ngo arankunda azabivugana umutima we nyawo. Yeah. Pana kumbeshya kuko akubeshya yaba aguhemukiye mu buryo bukomeye kurushaho. Nizeye ko bazabikora kandi mu izina rya Yesu. Ya Yesu. Pascal wakoze cyane. Sabe mwakoze namwe, ndabashimiye cyane no kumpa umwanya mu gihe kinini uba ufite kitari kinini kumpa umwanya. Nabyo hari ikintu binyomoye kubona naguhamagaye ukanyitaba byaranejeje. Noneho byongeyeho uyu munsi wamvugishije neza. Mvugishije neza, numva umutima uratuje, numva ndanezerewe, numva n'ubwonje rw'ibyo byose urantega amatwi. Uranyumva. Nari mfite impungenge mvuga ngo ashobora kumbaza harimo n'ukundi, ariko Imana iguhe umugisha, umbajije neza. Ni Imana ibiyobora. Imana iguhe umugisha mwinshi. Hey. Yarawuguhaye izakomeza no guha n'undi. Amen. Nshimiye abantu bose rero baduteze amatwi. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Amen.